ingi niyo yari gereza y'uwo mushinwa nyina afunga bafata umuntu hano yefwe cyangwa handi hano n'inyamashe cyangwa ngo bakamuzana bakamufungira hano haruguru twumvise ko bamuhanye twabyishimiye kuko leta y'u Rwanda twabonye kwitabugama kuko yaratubwiraga ngo abantu bamusemuraga baraza bakavuga ngo yemerewe no kwica n'abantu 10 yabica ubu ni bikora imana Jean Claude imwe mu batuye aho sosiyete ALI Group icukura amabuye y'agaciro ikorera mu Murenge wa Mukura mu Karere ka Rutsiro intara y'Uburengerazuba we n'abandi baturanye bavuga ko bishimiye kuba urukiko rwerekanye ko umushinwa Sun Shujun wakatiwe gufungwa imyaka 20 azira gukubita no gukomeretsa atari hejuru y'amategeko kuba uyu munyamahanga yahano bigaragara yuko ubuyobozi bwakangutse noneho rero mutubere maso ho kugira umunyarwanda bagomeza kwangiza iya mushinwa kirajyana bamuhaye twakishimiye kwera yuko yabambaga abantu akabashyira no kumisa bakabazirika ubundi bakabakubita bakabakubita n'ibiziriko bakabakoresha icyo bashatse kwera ko babaga bundi na n'ubuyobozi bwari bunabizi ko babikoraga bihereye kubera ko twe twitinyaga hari na nyine naba bakorera nyine nabo nibanabivuge Nyo natwe bigeze tubonye ko birambiranye hari ibintu badukorera bitari byiza nawe bibango ngo twa twabuvuga. Kuba rero yarageze imbere y'amategeko ni ibintu bigaragara ko umuntu wese atarejwe amategeko. Nuko nuko umunyarwanda nawe adashobora kugira gute kumuhohotera. Mu kwiregura kwa Sun Shujun yemera icyaha cyo gukubita no gukomeretsa akavuga ko yabitewe no kurambirwa n'ubujura bw'amabuye y'agaciro ga hato na hato. Radijwi rya Amerika ubwo yageraga ku kirombe cya ALI Group yaganiriye n'umushinwa uri kuyobora iki kirombe ariko utashatse ko amazina ye agaragazwa ayereka amashusho agaragaza abaturage ukuntu baza kwiba amabuye y'agaciro muri iki kirombe bitwaje intwaro zirimo n'imihoro banarwanya abashinzwe kurinda iki kirombe Bara abantu bariho bashaka gutemwa n'abantu barafashe barabahaniye bose barasohoka I'm very afraid because I can't to nearby them because they have knife. Fite ubwoba sinshobora kubegera bafite ibyuma bikata. Thomas Tuyisenge na John Senyanzira bashinzwe umutekano w'iki kirombe basobanura ko kuri iki kirombe habera ibikorwa by'umutekano muke inshuro nyinshi. Bara abantu mubonye mu ifoto. Ngo nibo twari nibo badukuye mu kiriba mukiriba nyine baraza baratuzana batugeza hano bafite umuhoro bashaka kudutema ubwo nyine turiruka baradutera namabuye bigenda kuriya nyine bakanyine badutemya nyine hariya mubonye uramusekirite ubonye buriya ufite iriya nkovu bariya nibo babikoze nk'iryo joro abaturage baha bafite ikibazo cyane cyo kuba bakwiyenza ku uyu munyamahanga mu gihe ibikorwa bye biri gutangira bagashaka kubyangiza no kubyiba kandi bazi yuko ahantu hishyuwe haguzwe Habiyaremye Tuyisenge uturiye kirombe gicukurwa na sosiyete ya ALI Group asanga ikibazo kiri hagati y'iyi sosiyete n'abaturage bayiba amabuye y'agaciro biterwa no kuba iyi sosiyete itabaha akazi ari benshi ubu ngubu ubwo umushinwa nabanze akoresha ahantu he neza atubwire ati akazi nk'abanyarwanda mwe naje kubana namwe nimuze mbakazi nta kibazo gihari ese kuvuga akazi ubundi aba bakoramo saba hano hafi ni nk'abata ni bataratu bakoramo mu kagari ka Mukura mu murenge wa Mukura nako mu kagari ka Kagano Bose abantu batandatu abo nibo bazaba muri aka kagari bonyine ku kibazo kimaze kuvugwa na Tuyisenge cyo kuba iyi sosiyete idaha abantu benshi akazi bikaba bishobora kubateranya n'abaturage umukozi w'iyi sosiyete we si kwa bibona If I can't give you job you want to kill me I don't know why like this ese niba ntaguhaye akazi ugomba kunyica sinumva impamvu y'ibi mu rwego rwo gukumira abitwikira ijoro bakaza kwiba amabuye y'agaciro mu kirombe cya sosiyete ya Group baba abaturiye iki kirombe bwaba ubuyobozi bw'iyi sosiyete bavuga ko inzego z'akagari zemeje ko abaturage bagituye hagati mu kirombe batemerewe gukoresha inzira basanzwe bakoresha igana mu kirombe nyuma ya saa mbiri z'ijoro ibi aba baturage bakaba basanga ari ukubabangamira kuko bose bataragurijwe imitungo kandi ko mu Rwanda byemewe gukora amasaha 24 kuri 24 mutangiyewe ntago na ijoro ngiye munaha akirikare abantu ba bamuteraho kibazo hari ukuntu umuntu ashobora gutaha yenda nyuma ya saa tanu ubwoba n'amakosa ariko hari igihe n'abasekirite bashobora kwigiza nkana babona umuntu ari gutambuka yenda nka saa mbiri saa tatu bakaba basakuza nabo kandi burya
mu mategeko yo mu Rwanda bwo no gukora akazi kakwemera gutasa sita kuko dukora amasaha 24 kuri 28 kuko hari ubutaka bwasigaye hanga buto cyane bwasiye mwanga urabona ko ukikijwe n'ibikorwa bye yakagombye rero kuvanamo ubutaka buto gusigaye mwanga nyineho akabona ko ari indi bintu bye nyineho n'abantu iyo nzira ikacika kafu. Kuri uru rubanza ruregwamo umushinwa Sun Shujun, ambasade y'Ubushinwa mu Rwanda yatanze itangazo igaragaza ko yamenye igihano uyu mugabo yakatiwe, inasobanura ko ihora yibutsa abaturage b'Ubushinwa baba mu Rwanda kubahiriza amategeko n'amabwiriza by'iki gihugu, ariko kandi iyi ambasade inasaba kuri uru rubanza rwaba mu mucyo nta kubugama hubahirizwa uburenganzira bw'abaturage b'Ubushinwa. Jean-Baptiste Micomyiza, Ijwi rya Amerika, i Kigali.